y'ubucuruzi n'inganda isohoye itangazo rivuga ko nta mucuruzi wemerewe kuzamura ibiciro uko yishakiye kubera icyorezo cya coronavirus. Bamwe mu baturage baravuga ko babangamiwe n'uko ku isoko ibiciro byamaze kuzamuka, aho batangaza ko kuri ubu umuceri ibiro 25 uri kugura amafaranga 33,000 mu gihe ubusanzwe ngo waguraga amafaranga 25,000. Ndahiro Valence Papi. Ubusaba bikuraho bwo kujya uzajya umuceri hariya muntuza mu cyaro. Reka ibintu byose bizaba byarahenze, ibintu byose ubu ngubu byarakomeye kubera ya ndwara yadutse. Ni bamwe mu baturage batuye mu mujyi wa Kigali bavuga ko kugeza kuri ubu ibiciro by'ibiribwa ngo birimo guhahwa n'umugabo bigasiba undi, ariko byagera ku muceri bigaca umugani. Bavuga ko kuri ubu umuceri waguraga 25,000 barimo kugura 33,000, aho basaba ko ubuyobozi mu nzego zitandukanye zakagombye kugira icyo zikora ibi biciro by'ibiribwa ntibikomeze kuzamuka umunsi ku wundi. Ariko ujya kugura umuceri waguraga 26,000 ugasanguragura 30,000, ukibaza impamvu. Urajya kubira ibyo waguraga 400 ugasanga biragura 500. Ntabwo rero natwe tuzi impamvu byazamutse. Ni nk'ibirayi, ibirayi bigeze kuri 400 n'atatu n'irindwi mvanje, nibyo byazamutse. Ariko umuceri uragura umugabo ugasiba undi. Ubusaba bikuraho bwo kujya uzajya umuceri hariya muntuza mu cyaro. Reka ibintu byose bizaba byarahenze, ibintu byose ubu ngubu byarakomeye kubera ya ndwara yadutse. Abakire nawe w'umukire ni wowe ugomba kuba waguha uwo muceri ukatekera mu nzu iwawe. Nubwo abaguzi bavuga ibi, ku ruhande rw'abacuruzi bo bavuga ko ngo Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda ku bijyanye n'itangazo yashyizeho ry'ibiciro ngo bakagombye kuzajya bagenda bakavugana n'abahinzi ngo bakabona kugena ibiciro nk'ibi. Kuzamuka ry'ibiciro uko byaguraga mbere biterwa no kuba ibirayi uko babizanye ku modoka, hari ahantu abari imvura iba yaguye ibirayi bakabikura mu murima bakabikurayo bihenze, byagera ino bikaba byazamutseho amafaranga 20. Minisiteri ntabwo ibyo nabimenya, ariko uko byagenda kose nibafata icyemezo bagashaka uburyo bagabanura ibiciro baranguriyeho, ibyo biciro bakaba babiranguriyeho n'ubundi nibyo batangiraho hano, biza ahangaha n'ubundi ibyo biciro bacururizaho hano. Ariko byazamuka iyo babiranguriye, ntabwo umucuruzi yaza ngo nawe abicuruze ku giciro kiri hasi y'ibyo yaranguye. Bisaba ngo nimba yarabiranguye hari ku giceri kiri kurengaho najya arahangaha nawe yunguka ikindi giceri cy'icumi. Nuko bigenda, Minisiteri niba igomba kubyigaho. Biterwa n'abahinzi babihinga. Abahinzi babihinga iyo babizamuye, abacuruzi nabo nta buryo bakunguka batungutse icyo giceri cy'icumi. Irasabwa kwegera abaranguza. Abacuruzi b'inyama n'ibishyimbo nibo bavuga ko ibiciro byabo bitigeze bihinduka. Kiro ni 300. Uko byari bisanzwe? Uko bisanzwe ntabwo zigeze zurira. Ntadufasha akabigenzurwa wenda mu bacuruzi nibo bafite kuba babasobanurira impamvu buriza. Wenda hari igihe aho barangura byashizeyo cyangwa hari igihe bitwaza icyo cyorezo, ntabwo natwe tubizi. Urarwanya urabona bibangamye? Birabangamye. Kuko umuntu wese ntabwo ku mufuka haraguye muri iki gihe. Abagura akaboga se ubwo barimo kuboneka? Akaboga. Ntabwo wajya kugura imboga umwana atabonye ibirayi. Ntabwo wajya kugura imboga nyama nyine umwana atabonye ibirayi cyangwa atabonye umuceri. Ducuruza hano mu isoko rya Kimironko turagurisha uko bisanzwe. Ikiro kiri kugura angahe mbere cyangwa angahe na bwo? Ikiro iyo byeze byitwa mutiki bigura 600, ariko nk'ubu biteze ni 700. Kuko barimo gutera bakazana ibishyimbo babihenda nyine. Tubigurisha 800, twabiranguye 700. Urumva? Hari n'ibya 900 birangura 800. Urumva ni ibisanzwe rero. Hari n'ibya 700 twaranguye 600. Ni ibisanzwe kandi tugashyiraho n'abakarani babitwara. Ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugana na Minisiteri ifite ubucuruzi n'inganda mu nshingano Minicom.
Inshuro zose twagerageje kubahamagara ntibigeze babasha kwitaba telefone yabo ngendanwa, tunabandikiye ubutumwa bugufi ntibigera badusubiza. Uko bazagira icyo badusubiza ku bijyanye n'izamuka ry'ibiciro by'imyaka biteye inkeke ku baturage muri rusange, nicyo baba bagiye gukora tukaba tuzayibagezaho mu makuru yacu ataha. BTN TV mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. No, kuri BTN twerekeje mu ntara y'Iburasirazuba, bamwe mu bamotari bakorera mu karere ka Rwamagana baravuga ko bafite impungenge za bamwe mu bagenzi batwara bashobora kwanduza abandi icyorezo cya coronavirus mu gihe baba bagifite, ngo bitewe n'uko bari kuza batitwaje ingofero cyangwa se udutambaro two kwitwikira mu gihe bari kuri moto. Abamotari bagatunga agatoki abagabo kutubahiriza aya mabwiriza. Abadamu bo barabigerageza ariko abagabo ntago bari babigerageza, ariko na rwose turabona barimo barabyitabira. Hari umugabo uza yambaye ingofero akahita yicara kuri moto akagenda, cyangwa agafite akagatega mu mutwe akagenda, ariko ntago ari bose. Mu by'ukuri urabona yukuyemo kasike ukongera ukayihereza undi nta kandi gatambaro witwaje, nta urumva ko ushobora kugira indwara ugomba gukuramo muri kasike. Ubu ngubu ikintu nashishikariza nasaba ko abagabo babitabira kuko nibo n'ubusanzwe baba badafite igitambaro. Ikindi cya kabiri baba yogoshesheje igipara. Ubu rero ni ugukangurira abantu kugira ngo bagure ingofero bazitwaze bazigendane. Ababishoboye rwose abagabo cyane cyane nibo bari kutugora, kuko mu busanzwe nta ngofero usanzwe atambara ingofero, nta kintu aba afite cyo kwishyira mu mutwe. Impungenge urumva abagabo nibo bari bakwiye kubirwanya, urumva aribo baba nyirabarazana wo kuyakwirakwiza byaba ari imbogamizi. Ku bagenzi dutwara cyane cyane ubundi abadamu nibo barimo kwitabira iyo gahunda, kuko akenshi usanga benshi n'ubundi bitandiye bafite cyangwa se bafite ibitenge, ugasanga nyine baragishyize mu mutwe, yashyizeho ingofero tayari. Ariko abagabo cyane cyane kerekana none nka babandi basanzwe bakunda kwambara ingofero, ugasanga asanzwe afite ingofero ye bwite akarenzaho kasike, ariko ubusanzwe abagabo bo ntabwo birimo kugenda neza.